Madamu warankoye. Ariko se ni gute mbaguha ukamenera ibyo kurya? Guhera uyu munsi ngiye kuguha isomo ku buryo n'undi munsi. Nanjye naguha irindi, wowe. Mbikwereke se? Nanjye se mbikwereke. Mukabudensiyana, noneho n'umugore yagera madamu. Madamu isoko, nanjye jya uranyita madamu, warankoye. Ariko se ni gute mbaguha ukamenera ibyo kurya? Ngewe buri gihe nzajya muramahu nimbizana ubimene. Igihe wagendeye, isaha wagendeye nibwo wibutse kugaruka, ukaza waha utuboga n'utuvuta twijana. Ariko urabizi. Mbizi ni. Abagore bari aba kera. N'abagabo bari aba kera. Guhera uyu munsi ngiye kuguha isomo ku buryo n'undi munsi. Nanjye naguha irindi, wowe. Mbikwereke se? Nanjye se mbikwereke wowe. Ushaka no kundwanya? Mbikwereke. Ushaka no kundwanya? Wansohokera mu rugo. Ushaka no kundwanya? Kanze shaka nze nkwereke, ngiye kugukubita ku buryo n'undi munsi. Tugiye gukizwa n'abayobozi uyu munsi. Nagukubita n'iby'iwacu nkabikora. Uno mugore wagira ngo ni iki kigasha wa muginga we. Wanditse. Uyu muntu ura Munabare, Ni ibiki se? madamu aranyi. Bigenze bite? Uzi ibintu bibaye? Murapfuye mana, ahubwo ntabwo Uzi ibibaye rero, umuntu yaranyi. Ubabwire. Ngaho umugore arafinda, ugiye? Ngiye ubu ngubu, ndeba ameze nk'umusazi. Gute? Gute? Nabarafinda muhuye. Ego nawe pe, ni wese uri gushaka? Niyo ndi gushaka nyine. Ngaho. Ubwo nimufata ndamukubita, ndamwica. Wari kuri ikigo bya Nonse yamujyana mwabigwagiriye nawe. Hano hari umuntu nawe unesha umutwe. Allo, bimeze bite? Ah, hari umugore wabaye itesha mutwe, aratujengereje nuko. Ko wicaye aho wa? Ndekwe. Yoya. Mbega umugore, mbega umugore! Wagira ngo uriya mugore yariye amavubi. Gihorere, njye duhuye. Dore ahubwo, dore ngiye. Wowe ki? We wasaze? Uyu mugore. Shwadi, wasaze? Ariko ubundi wariye Abagabo b'iki gihe amavubi. baragowe, reka nkubwize ukuri. N'undi munsi. Nanjye naguha irindi, wowe. Mbega inshinzi y'umugore! Ubundi ko katavuga, ubundi wowe watubwiye icyo mwapfuye. Ngo nagiye kunywa, ngo namuzaniye ngo Ugiye? nimba ari utunyanya, ngo ninuza, ngo n'utuboga. Urumva ari njyewe uri mu makuru cyangwa? Uracyashaka kundwanya? Uyu mugore mwaretse. Ubundi wa mugore. Umugore ra nubundi Mureke uyu mugore mwere. Oya, ah, sigaho, sigaho, wapi? Oya, asa umva we, wicara ahubwo. Ndakuza wowe. Icara hasi Shwadi, wowe n'umugore wawe mwicare hasi mutubwire ikintu. Umuntu abona. Nawe mva aho babikemuye. We n'umugore wawe murafite. Guhera mu gitondo mutwirukankana. Kugeza saa 6 mu kabari, nta soni afite koko. Naraye mu kabari. Wese azi waraye. Wakagore we, niba uricareke. Hanyuma uri umukecuru. Bakwiye. Wowe uri umukecuru. Ubundi Urifata ukarara mu kabari. Aho waraye Uzi wenda n'abana hazi. twabyaranye, gasore ntabwo ari we mfura yawe. Wajya ureka gutekereza nk'abana. Wasanga ari n'ikinyendaro, wasanga atari n'uwawe. Ikinyendaro wangegera ujya gupimisha. Gorera. Ndi ingegera. Uri ingegera mbi mbi mbi. Ubwo wowe uri iki? Ingegera Usubye akazi. yuko Aho kugira ngo Ubwo mutukane. nimba ndi ingegera, uri ingegera akazi. Naribi. Aho kugira ngo Ariko agashoreke Urabona kawe ibintu byabo bimeze. Ashorera Abantu inyuma. rero ntabwo ibintu byabo wabikemura. Umva rata, umva rata, nibarwane bigende. Reka Nibashaka bicara, sibyo? Niba yaramwishakiye, kubita ingegera. Umva icyo na. Yes, akira ahubwo wowe. Igicucu gusa. Wa mbwa we, urwo rwabaye. Yanjye. Njyana nabivuyemo, sinabiri. Uzagikemurira ko nigende. Gushaka abagore b'iyi minsi ni ukugusha ishyano kabisa. Gushaka abagabo b'iyi minsi, abagabo bari abakera, wa mugani wawe. Awumve. Wa mbwa we. Reka mbabwire, urwishigishe rusoma kankureka, ahubwo bakuniga ari wowe. Urumva ko unafite n'amafuti. Nta mafuti mfite, ahubwo uyu mugore arananiye. Umuntu Uyu munsi arifata ndaza akarara mu kabari. Uyu munsi ndaza kujya iwanyu mbabwire ko wananiye, Utangoye se? basubirane Uragiye umukobwa uragiye wabo. kumara icyo wangegeraho. Ako se kambabwire, ubundi ikintu mupfa nta nubwo cyumvikana. Mwatanze amahoro mu mudugudu wacu. Ngo nahake ngo Nayama. utunyanya, ngo ninuza Nambwire. ngo n'utuvuta tw'100. Ase ubundi natwo ndetse uri yatubonye mudugudu. ahubwo. Uri na mudugudu, ngize Imana nta nubwo ngumye kwicara, never again. Uri mudugudu. Ndi mudugudu. Ndashaka ngo tugabanye imitungo yacu. Imitungo yanyu, ujya kuva iwanyu hari na kimwe wazanye? Uvuze ngo? Nta na kimwe wazanye. Nta Uragenda uko n'umwana waje. nazanye. Uragenda uko waje. Nta n'umwana Do. nagize iki. Dore n'ikinyabwoya cyakugiyeho kubera ibyo amatiku yanyu, ibintu byanyu, induru za buri munsi ndabona. Barafite nguhekenye, nkukubite, nkumaremo umwuka. Ahubwo guhera uyu munsi, reka nkubwire. Bidatinze kuri Aka polisi kanya. ni mu kanya. Abagore twahawe ijambo natwe. Aka kanya nkivuga none, ngende mbone wasohokanye imyenda yawe, nkubone ugenda. Kandi nuriya mwana mugendane, ngewe ntabwo njya nerinda. Ndibuka ko Uranyumva neza? dufite ibiyiko bibiri, uratwara kimwe, ntwara ifoka. Ibiyiko bibiri warabiguze. Dufite n'amatera. Mureke nako ni gutinda kamwe. mu bintu, ndabona mudashobokanye. Muze tugende mugabane ibyanyu mujye Ahubwo icyo kintu ni kizima. Tugende. Isuka yanjye.